ikaze muri signature muri RTV Kickoff numwanya tuganira n'umuntu akatubwira ku buzima bwe akatubwira byinshi akatubwira inama akatubwira amasomo yaciyemo ku buryo byabera abandi inspiration. Uyu munsi rero turi kumwe na Iradukunda Bertrand umukinnyi wa kinanga ikipe ya Gasogi. Mu minsi mike ishize twamenye ko agiye kwikiza muri Botswana mu ikipe ya Township Rollers. Byagenze gute? Bwari ubuzima bumeze bute kuko birashoboka ko arigiye yabarageze agacika intege bitewe n'ibihe yashaga mu gusubu ari muri Botswana. Ese yaba ariyo top cyangwa se yaba ariyo yari target ye? Umwana wakuriye muri Academy ya APR wifuza gukinira byanze kunze ya APR imyaka n'imyaka ntago byakunze. Bertrand usobanura ute igihe wamaze muri APR? Murakoze. Iki ibyo namaze muri APR nyifata nka experience no rugendo rwanyigishije byinshi. So uko ubu utekereza umupira sometimes inagaba ari kumeza. So nageze muri APR ngira amahirwe ndakira umwaka wa mbere umwaka wa kabiri ntibyaba byiza ngenda mpura n'imvune nyinshi zitandukanye bituma umusaruro wanjye uba mukeya ikipe iransezerera. Nyuma yo gusezererwa ku mwana watangiye muri Academy ya APR ntekereza ko ari asa nk'aho ari hejuru ku mupira w'u Rwanda gutangira gutekereza kujya mu makipe nka Bugesera gutekereza kujya muri Bugesera ntabwo byaba wabaratekerejeho ko wenda bishobora kuba ari nko kuzima kwawe? Oya, before yuko njya muri Bugesera habayemo ibibazo byinshi byo gutekereza kuba nareka umupira mura nyine ibitekerezo nk'ibyo ngibyo ariko maze kufata umwanzuro no gusubira mu mupira narebye ikintu naburaga muri APR narahembwaga ku gihe ubuzima nyine buri ku murongo bumeze neza ariko nkibaza se ninsubira none muri aya makipe makuru nkongera nkahura kimwe naburaga sinkibone biragenda gute. Niko nahisemo kujya muri Gasogi na I mean muri Bugesera kugira ngo mbone uwo mwanya wo gukina nongere niyuburure nyine ngiye nongere mfate forme kugira nzongere kutekereza kugira mu yindi kipe. Kuba amashami yaragiye muri Bugesera yaba rimwe muri motivation yatumye nawe ufata umwanzuro wo kuba wasohoka kuko iyo mutoza mwabanye mu makipe y'abato muri APR? Ya, ijana ku ijana abiri niyo mpamvu yatumye njya muri Bugesera ko yari umutoza nzi umutoza twabanye kandi urumva kuba amashami ya ari muri Bugesera urumva ko hari ibintu byinshi bita biba serious ntabwo ikibiri Bugesera nyine wakumva nk'ari Bugesera. So urumva rero byaramotive cyane kugira ngo mpitemo. Ntibyatinze ugaruka i Kigali mu ikipe noneho ya polisi ariko ntibyaba byiza aho ntabwo navuga ngo noneho Bertrand watekereza ko ngiye kuzamuka muri polisi bikanga ubanza ashobora kuba noneho nko kwiheba bishobora kuba kwiheba k'umupira wa mupira wakunda gushobora kuba urangiye birashobora ko byageze. Ya, byarageze. Urumva mvuye muri Bugesera naravuze umaze umwaka ndi gukina urabona ko forme zimaze kugaruka reka noneho ndebe ikipe nkuru njyamo nongeye gusubira guhangana nongere nyine njye mu makipe makuru. So nuko nahisemo kuza muri polisi. Aho ngeze muri polisi ko natekerezaga ibintu ntabwo ariko byagenze. Shampiyona igitangira nahise mvunika umwaka wose mumara naravunitse. Urumva narababaye ku rwego nyine umuntu atabyumva kereka ari nk'umuntu ubundi iruhande cyangwa ari mu mutima wanjye niwo wakumva ubuzima nari ndi gucamo. Byari bibabaje cyane natekereje kureka umupira mera nyine nk'uwuretse nta nubwo najyaga kukibuka ko iyo ufite imvune ukajya kukibuka ukabona abagenzi bawe bakina birakubabaza sometimes bigatuma wafosinga kuza mu myitozo utaranakira. So rero nambaye nk'ubyibagiwe njya mu bundi buzima kugira ngo ndifreshinge mind nihe time yo gukira. Abakinnyi benshi baba bakiri bato bakuriye i Kigali kumva ko agiye gutekereza kujya gukina mu ntara biragorana gufata icyemezo cyo kujya mu ikipe nka Mukura. Kuri we ni icyemezo cyakoroye gufata? Ya, ni icyemezo cyanyoroye gufata ko ntabwo nigeze nyigishamo inama. Njyewe nk'uko nabivuze njya mfata umwanya nkiganiriza nkibwiza ukuri ku giti cyanjye nkafata umwanya ndi njyenyine nkavuga se Bertrand ndinde ndabura iki mu buzima kugira ngo inzozi zanjye nzigereho biransaba iki nyine nkiganiza mbere y'uko njya kubaza undi muntu nyine nkamenya ngiye icyo nkeneye. So niyo mpamvu kujya muri Mukura byaranyoroheye kuko nari mfite ikinjyanyeyo nari mfite icyo nshaka kandi icyo nshaka narakibonagayo. So nuko nafashe umwanzuro kujyayo. Ubuzima bwo muri Mukura yasohotse ku rwego mpuzamahanga aha wenda ntabwo haba harahaje ibitekerezo yuko ati ko none ngiye kujya kuri top nongiye kujya kuri za forum ntabwo waba umwanya wongiye kuba nanasohoka mu Rwanda ko niba warakeneye APR wakeneye polisi ntekereza ko kenshi ntabwo wari ugifite ubushake bwinshi bwo gukina mu Rwanda ntabwo waratekereje ati wenda nasohoka no hanze bikaba bishobora no kuba byabana motivation.
Ya ngeze muri mukura umupira arongiye urandyohera narongiye mba njyewe nyine mbona urukundo rw'umupira mbona urukundo rw'abafana mbona urukundo rw'abayobozi ngimbana neza n'abagenzi banjye ku icyo gihe nyine ese nungira numva nkunze umupira cyane so nicyo gihe nese nekeza uko wahangara ya kuntu meze birashoboka ko n'indi miryango yafunguka nuko natangiye gutekereza kuba najya hanze ya kujya muri gasogi noneho abantu benshi baba bati ubu ni ubusazi Bertrand akoze ikipe nshya icyo ni mwaka wa mbere muri shampiyona Bertrand rutangiye kuzamuka Bertrand rutangiye kuboneka mu ikipe y'igihugu Bertrand muri gasogi yari kurikiye amafaranga cyangwa Bertrand ikindi kintu yari kurikiye muri gasogi nk'uko nabikubwiye muri bukura nibwo natekereje yuko kujya hanze nabwo bishoboka rero nari nkeneye ya kipe iri bumfashe kujya hanze mu buryo n'izindi kipe zagufasha ariko ngiye uburyo nabibaragamo nari maze imyaka ibiri muri mukura ndi gukina meze neza nari nkeneye nanone kuba nakongeraho undi mwaka ndahantu mvuga ati ahantu ninkomeza nkakora cyane kereka narwaye cyangwa ari njye uzanye nyine ibintu bitari byiza nibwo ntakina so nari kineye kujya muri gasogi ni kipe yari kiri kuzamuka ni kipe yari kwiyubaka ni kipe kandi abantu bashobora kumva ari gasogi isanzwe ariko ni ikipe ifite power nyinshi cyane ni ikipe ibamo na pressure nyinshi buriya intsinzi bikenewe byatari udafite intsinzi hariya biba ikibazo so rero nuko natekeje kuza muri gasogi ndavuga ati igasogi ni ikipe ya business ni ikipe ifite umuntu wumva amadiru so uko wazana diri ayo yose ntabwo yayisubiza inyuma so nuko naje muri gasogi nuko natekereza ndavuga ari kuba ko nari mvuye muri mukura hari diri yanjye ipfuye yo kujya mu Bushinwa ndavuga okay anytime ishobora kugaruka ninjye ndamuse ngiye mu kipe yindi kazangora byaba bibi reka njye mu ikipe iri bunyorereze iri bunama n'amahitamo menshi muri kontra yanjye kukiramo ibyo nifuza nuko nahisemo gasogi nabanza ngashimira ikipe ya gasogi ni ikipe nyine yamfashije byinshi nubwo mbayemo igihe kitari kinini ariko ni ikipe nakuyemo urukundo ni ikipe navanyemo inshuti ni ikipe nyine mfitemo inshuti mfitemo navuga nk'ari umuryango kandi ni ikipe yatumye zanzozi zanjye nifuza kugeraho mpita nzigeraho mu gihe cya nyacyo hari byaranashobokaga ko iyo diri yaza perezida akaba yayanga yarambwira abona ni ukugufasha ndifuza ko wagenda nugenda na bagenzi bawe usize inyuma nabo baraba motive babone ko ibintu bishoboka nuko bandikuye kugira ngo ngende so ndabashimira cyane Bertrand ubuzima burakomeza Bertrand kugeza no muri township Rolls kugeza ubu navuga ngo Bertrand urebye kugeza aho uhagaze mbere kujya muri Botswana yaba kuri wowe yaba muri club wari urimo ndetse no mu kipe y'igihugu munavuga ko Bertrand ugeze wifuza ku birujyanye na performance ndacyafite byinshi byo kwiga umupira duhora twiga niyo munsi ushobora gukina neza ejo ugakina bisanzwe ariko ndacyashaka kuba consistent ku buryo nshobora gukina nk'imyaka ine umuntu ari kuri top iyo utangiye gutekereza gutyo ugomba kugira umuntu ugufashamo kugira ngo Bertrand 90% niba ko nabyita abari mu kibuga 10% risigaye kuza kuba yumva ibya bamushakiye ikipe no kuyakora amanalize hari umuntu ufite abantu hari ufite cyangwa se niba ngo abagenti kuryo batukomeze kugukurikirana abantu nari mbafite ariko nago ari umuntu twadufitanye kontra ubu ufite abantu bamaze abagenti bamaze kuba benshi ubu ufite connection nyinshi z'abantu bagiye batandukanye so bagenda bagushakira rero ntumenya ukuzanira deal bose nyine urabavugisha gusa wari wamboneye deal none ubwo aba mu Rwanda aba mu Bwongereza uwo mugabo wari wamboneye deal mu Bushinwa twakoranaga ku matelefone Township Rolls abanyarwanda mubwiye ngo Botswana ashobora kuba ati Bertrand agiye gusezera umupira Bertrand wakira ute kumva ugiye muri Botswana kuko Botswana Swaziland umuntu avuga ngo nibure yajya muri Afurika y'epfo aferi yo kujya muri Botswana wayitekereje igihe kirekire byaje ite kugira ngo Bertrand yakire anayemere ntago ari ibintu byatinze ni ibintu before yuko njya muri national byabimaze nk'iminsi nk'itatu gutyo ni diru yaje yiruka yaje yihuta ku buryo nanjye ntabwo nabitekerezaga bwa mbere ni mukuru wa Rutanga n'Aimable niwe manager wacu yarabanje araza arambwira ese ufite amavideo ufite CV n'ibiki ndabwira ndabifite ariko amavideo yanjye muri national ntabwo ndakoresha highlight nzaba mbikoresha nyine sinabishyiramo imbaraga ndabwira wenda ni kwa kundi umuntu ashobora kubaza uko ndigendera haciyemo nk'icyumweru wongera mbaza bya bintu warabibonye umva mpita mbona ko bya bintu biri seri bahita bavuga mpita mvuga nawe mu manager
bahita bangoneta nabo manager iminsi ibiri byari birangiye. Toshi Plus hari amakuru rufite na mbere yo kujyayo ikipe muri Botswana n'etse kwenda mu minsi yashize nka Kigali hakinyeyo. Na twegezwe kujya gukina yo muri Under 17 ariko ni kera. Twakije ni ikipe y'igihugu yabo ya Under 17 ariko ni kera. Urumva igihugu cyarahindutse cyane. Hari byinshi byahindutse ariko maze kuvugana n'iyo kipe mbonye ko bari interested n'ese mfata information nyine. Nagiye kuri Google ndabaza nsanga nyine ni ikipe ifite amateka ari muri cya gihugu. Iyo mukina indi ikipe akenshi igiye mbishya mu mice bibiri. Hari uko kurikira amafaranga no kurikira umupira. Bertrand akurikira iki muri Township Rollers? Muri kinzozi zanje. Inzozi zanje zo gukina hanze nyine nka umwana uvuka ngo ahite yuzura ingobyi. So ntago mvuze ngo ngiye gukina hanze mitenjya mu Bwongereza. Cyangwa mitenjya muri ibyo bishampiyona bikomeye kuko no kugira ngo uzabone ikipe hano mu Rwanda birakomeye. Ntekeza ko page zahindutse Bertrand ntajyanye iki muri Botswana kuko none ni Bertrand uzagerera ntagira umwumva uretse abanyabotswana kuko bizajya bisaba gukora ku rutsinga. Betre ujyanye izihe ntego muri Botswana? Intego za mbere njyanye ni ugukora cyane kugira ngo nshimangire nyine inzozi zanjye. Sinifuza kujya muri Botswana ngo abe ariho nguma, ndifuza kujyayo kuko kuri iki gihe ntabwo bigisaba ngo urangize kontra. Iyo ufite performance nziza amakipe araganira ukaba washiftinga mu yindi kipe. So ndifuza gukora cyane kugira ngo urwego nkomeze nzamuke aho kugira ngo ngaruke inyuma. So nikindi byo kuvuga ngo uri mu kindi gihugu ngiye bundi njavuga ndi igiti cy'isombe aho wagishyira hose kiramera. Urumva rero ndi OG niyo wanaga mu mwobo ngoma guhita nshakuntu mpaba. Urebye uburyo ikipe iri kwibaka amateka y'ikipe ubona ari ikipe kuri buze gutuma inzozi zawe zigera ku mpamo? Ya birashoboka kuko njya mvugana n'umutoza wabo turaganira cyane muri ino minsi twaganiraga cyane. So ni umutoza nawe ufite gahunda ze ashaka kugeraho kandi ni ikipe nayo ifite inzozi zayo ishaka kugera. Ni ikipe ishaka kongera kwisubiza izina muri icyo gihugu, isubiye muri Champions League. Numva ko pressure bafite bo ubwabo inangiza ansunika kugira ngo mbashe kugera kuri gahunda zanjye.